Kubera ubwoba Nkurukumbi yaranze, ahubwo yitunga amatugunguru mu kibuno avuga ko arwaye, ngo yazanye amagara, adashobora gutabarira igihugu afite imiziro. Turabasuhuje bakunzi ba Zaratunyuze TV, aho muri hose twizere ko mumeze neza. Uyu munsi twongeye kugaruka mu mateka, tugiye kubagezaho impamvu Umwami Ruganzu Bwimba yategetse ko Abasinga batazasubira ku ngoma. Mu gihe cy'abami b'u Rwanda bagiye baca amateka akomeye, akubahirizwa mu bihe byose, akaba uruhererekane n'umuziro mu Banyarwanda kugeza ku ndunduro y'ingoma ya cyami. Nk'uko tubikesha igitabo Intwari z'Imbanza zubatse u Rwanda rugahamya igitinyiro cyanditswe n'umusizi Nsanzabera Jean de Dieu, tugiye kubatekerereza iteka ryaciwe n'Umwami Ruganzu wa mbere Bwimba watwaye u Rwanda ahasaga mu 1312 kugeza mu 1345, rikaba kimamo mu Rwanda hose, rigahirika imyaka isaga 600 ricyubahirizwa. Mu iyima rya Bwimba yasanze ibihugu by'ibituranyi by'u Rwanda byose bifite agayihayiho ko gutera u Rwanda kubera ishyari byari birufitiye nk'igihugu cyahanzwe nyuma yabyo, ariko kikaba kibarusha umuvuduko mu iterambere na gahunda ihamye yo kucyubaka no kwita ku mibereho myiza y'abaturage. Ruganzu Bwimba yabibonye kare, atangira gutekereza uburyo bwo kubatanga kubatera. Ibyo bihugu byahoraga birekereje ngo birebe aho ubushotoranyi bwaturuka ubundi rwambikane. Muri icyo kibariro, Ubugesera bwaje kumvikana n'u Rwanda bagirana amasezerano yo kudaterana. Igisaka cyo kirabyanga gishaka kwigarurira u Rwanda rw'Abanyiginya. Icyo gihe Kimenyi wa mbere Musaya, umwami w'Igisaka, yize ubucakura bwo kurongora mushiki wa Ruganzu witwaga Nyiramatekerobwa, nawe twabagejejeho amateka ye. Mu rwego rwo kwiyenza ku Rwanda, uwo mugambi akaba yarawutangiye ku ngoma ya Nsoro Samukondo, se wa Bwimba, ariko baramumwima. Mbere y'uko Samukondo atanga, yihanangirije Bwimba wamuzunguye ku ngoma ko atazashyingira umwami w'Igisaka. Mu iyima rya Bwimba, Kimenyi Musaya yasubukuye umugambi we wari warapfubye wo gushaka mu Banyiginya. Umwami Ruganzu Bwimba n'abajyanama be barabimwangiye cyane, ariko umugabekazi Nyakanga na mubyara we Nkurukumbi barabyemeza ngo ibyiza ni uko banywana n'Igisaka kugira ngo kitazabatera kuko cyabarushaga amaboko. Bwimba yaje kumvikana na mushiki we Nyiramatekerobwa kutazabyarana n'umwami w'Igisaka umwana w'umuhungu kugira ngo atazatera u Rwanda, ndetse biza kugeraho yemeza ko nasama inda ye aziyahura. Igihe cyarageze Nyiramatekerobwa ashyingirwa mu Gisaka, asama inda ya Kimenyi, ariko ntiyabihisha musaza we. Nuko Bwimba nawe yihutira gushaka umutabazi w'umucengeri uzapfa mbere ya Nyiramatekerobwa, Indaguzera Nkurukumbi, mubyara w'umugabekazi Nyakanga. Kubera ubwoba Nkurukumbi yaranze, ahubwo yitunga amatugunguru mu kibuno avuga ko arwaye, ngo yazanye amagara, adashobora gutabarira igihugu afite imiziro. Ariko Bwimba ntiyanyurwa n'ubwo bucakura bwa Nkurukumbi, aramubwira ati niba ufite imiziro nibyo byiza nyine, maze ukagenda ukanduza inka zabo nazo zikarwara indwara urwaye, ko n'ubundi batadukunda se. Nkurukumbi arangara arahira ko atazamenera u Rwanda amaraso. Indagu za kabiri zafashe umwami Bwimba ubwe. Muri icyo gihe mbere yo gutabara nibwo yasize abwiye nyina ati imyaka gahumbi Abasinga mudasubira ku ngoma, kuko yabonaga nyina wakomokaga mu Basinga ari we ugambaniye u Rwanda agashyigikira Igisaka, akanabuza n'umuhungu we Bwimba kugitera, akoshya Nkurukumbi kwanga inshingano z'ubutabazi ngo u Rwanda rutsinde Igisaka. Bwimba yahise atangira imigambi yo gutabara. Nta mwana yagiraga, ahubwo yasize umugore we atwite. Mu gufata icyemezo cyo gutabarira u Rwanda mu Gisaka, Bwimba yakoze kuri muna we witwaga Yehande ngo aze batabarane. Aramugarama kuko nawe yari yaracengewe n'amatwara ya nyina yo kudatera Igisaka. Ruganzu Bwimba ntabwo yatewe ubwoba n'abo mu muryango we, yahise ashoza urugamba. Ingabo z'Igisaka zimutsinda Inkungu na Muyaga. Ubu ni muri Rutonde muri Kibungo mu karere ka Rwamagana. Mushiki wa Ruganzu wa mbere Bwimba amaze kumva ko musaza we yatanze, Nyiramatekerobwa yisekuye ku nkota arapfa kugira ngo umwana atwite atazavamo umwami w'Igisaka akazatera u Rwanda rwa Gihanga. Uwo Ruganzu wa mbere Bwimba na mushiki we Nyiramatekerobwa babarirwa mu batabazi b'abacengeri b'ikubitiro bitangiye ingoma y'i Gasabo. Kuva ubwo Abasinga babarirwaga mu babyara b'abami b'ingoma y'i Rwanda, bagasangira ubutegetsi n'Abanyiginya kuva ku ngoma ya Gihanga, bacibwa ku ngoma y'u Rwanda kugeza ku ndunduro y'ingoma y'ubwami. Ngayo nguko, murakoze cyane.